Uyu mugore Wa mugore, ugeze igihe cyo kwemera ko nkubitwa Uyu mugore n'abagabo bawe. ntabwo Izi nshorekezo. Agakira uwawe. Izi nshorekezo. Agakira uwawe. Nta nubwo nasubira Kandi n'iwawe. turagukubita ahubwo hari N'iwawe icyo. sinanahasubira. Uyu umva. Kandi kamubwire wa mugabo Turagukubita. wanga amazimwe abantu None bahabona. ntabwo kurwana niwo mwanzuro mwiza. None Narakeneraga ivi na ivi nkamubura, yagira ngo mbigenze nte? Njye ntabwo nari gushobora kuguma kubaho gutyo. Nkubwire wa mugabo, kandi uyu mugore nukomeza gukurukana nawe. Wari uvuze ngo uragiye koko. Uyu mugore nukomeza gukurukana uyu nawe. mugore yavuze ko nta kintu ushoboye, none njye ndagishoboye. Canje kankubwire. Njye ndagishoboye, njye ndagishoboye. Ibyo muzana ntabwo Ndagishoboye. Ntabwo umusiga, ntabwo umusiga uriya mugore. Ntabwo musiga. Ntabwo umusiga. Ntabwo musiga pe. Ntabwo Asa umusiga. nawe murwana mwamburana Ntabwo ubusa musiga. nk'abagore. Mwige kwamburana ubusa ma. Ukaba naniwe gukora ibintu. Yirukana umugore. Uravuga wiruka. Umugore nimba ugezeyo igihe cyo kunkutisha abagabo bawe. Kankubwire. Uyu mugore waramwirukanye. None se ko wanyirukanye? None se Twara, ariko waramwirukanye. mumbabarire. Twara. Twara. Niboneye undi mugabo. Twara, twara. Ese ubwo nimba waramwirukanye, urumva amakosa atari ayawe. Waramwirukanye none utangiye kumufuhira kubera iki? Wa mugabo. Nongeye kubaha ikaze bakunzi ba Nowa 250. Nagarutse cyane muri za gahunda zo gukomeza nembera mu duce dutandukanye, mu makaritsiye atandukanye, aho hepfo yaba mu majyepfo, amajyaruguru, uburasirazuba ndetse n'uburengerazuba, ndetse no mu mujyi wa Kigali naho bamabaye. Ariko kuri ino nshuro none nongeye nditembera cyane nisubira mu ntara, kuko akenshi nkunda kwibanda mu mujyi, ariko kuri uno munsi cyangwa muri ino minsi muri kubona ko akenshi nkunze kuba nibereye hehe? Mu ntara. Ariko hari abantu bamaze iminsi bambaza ngo ariko se ngo David ngo nta kuntu mwazamukurikirana. Hari abantu bababajwe n'inkuru ya David, ariko nanjye ndi muri abo, nanjye narababaye. Ariko turi kugenda dushakisha ukuntu twamushakira muganga, ibi tukaba twamuvuza mu minsi iri imbere. Nitumara kubona amafaranga cyangwa tukabona icyo gukora, tuzagira gute? Tuzamuvuza. Mba nahindutse ibyondo, mba nabahindutse ivumbi kubera kubakunda no kubakunda cyane, bashakira amakuru impande n'impande. Nshobora kwibaza ngo ko mpagaze hano kubera ko namaze kumenya ko ahubwo naje nk'ubwa kabiri kabisa. Cyakora reka mbabwire mwa bantu mwe, muri ino minsi hari amakimbirane mu ngo, hari amakimbirane, ibibazo ni ibibazo mu ngo. Sinzi nimba namwe aho iwanyu ariko bimeze, gusa ngiye kugera aho biri kubera ko bambwiye ko naho hari intambara zitoroshye, ibintu ari imirwano, naho menye se yatewe n'iki, bari gupfa iki, bimeze biti. Aha akarere kose ngezemo si kajya kabonamo ibyo bibazo. Byumvikane ko ari ibibazo biri ahantu hose mu gihugu hose. Kubera iki? Izuba. Uretse ko abantu babeshyera izuba, ariko wasanga ari kamere zabo. Ndetse ubundi mu bindi bihe byo ingo ntizisenyuka cyangwa ntibarwana. Ariko bari kuvuga ko ari ukubera ngo izuba gukomeza kurishinza ko riri mu bituma abantu basara cyangwa se bagirana ibibazo. Namaze kugera mu gace neza k'aho biri kubera, reka nanjye nkomeze ndebe uko byifashe. Namwe icyo mbararikiye ni ugukanda subscribe ku muntu utarayikanda, yaba hano kuri Nowa 250 no kuri Manzi na Innocente TV, naho mukande subscribe, n'ahandi hitwa Souvenir na Fanny TV. Nanisuriza umukunzi wanjye Fanny, aho uri ukomeze ugire ibihe byiza, ndagukunda cyane. Mujye muba proud y'abakunzi banyu. Ubwo Fanny namusuhuje mu byubahiro bye, madamu cyangwa se chérie wanjye, madamu w'ahazaza, ibintu bigenda neza. Abantu umuntu werere ndi gupanga ubukwe mwa bantu mwe. Yamaye nk'ibi bintu se biba hano byo? Imbata yakabyara mwe nizo zatabaye, imbata nizo zatabaye. Mumaze kumenya ko barimo hari inyuma, sinzi ngo bapfitse, ndi kumva akaruru ngo ndi kumvamo akajyanye n'amayoga. Uri kumva ibintu byo kurongora, nanjye binanira no kubisubiramo. Kariya uriya mu mama we ndamuzi, ubushe bararwanye. Mwambabare nimukajya kurwana koko. Kurwana nyine, mwaretse kurwana. Uyu mugore ni uwanjye. N'uwawe. Mwaretse kurwana basi. Niyo mwaretse kurwana. Uyu mugore mubonye kanga. Kandi yagukubita, ndagukubita, ndagukubita. Mwaretse kurwana koko. Utazi n'ibintu. Niwe bavuze. Umva se, mwese kurwana. Kamubwire wa mugore. Byagenze gute se? Kamubwire wa mugore. Byagenze gute? Kamubwire. Uretse byagenze gute? Urumva? Si ubwa mbere, si ubwa kabiri. Njyewe nyine uyu mugabo yaranyirukanye, amaze kunyirukana nihurira n'uyu nguyu, none arimo araza afuha. N'ubundi wowe ko byakunaniye, waretse ababishoboye bakabikora. Byarananiye, nakuzanye, twamaranye imyaka ingana icyo, ugeze aho ukecura, none utangiye kumbwira ngo byarananiye. Uyu nguyu yarashoboye. Niwe bavuze. Gukora ibintu. Niwe bavuze ko Yananiwe iki? yananiwe gukora ibintu. Gukora ivi na ivi. Gukora ibintu. Ivi na ivi ni. Bya bintu nyine byo mu buriri. Ugeze n'aho kunteza abagabo bawe ngo bankubite. Nime. Ugeze n'aho kunteza Nawe abagabo uri bawe ngo kumusebya ngo ntagashoboye akazi, mani. Uyu umubikira mugabo, uyu mugabo nta kintu Wa ashoboye. wundi wumvaga Kandi bavugaga. kamubwire. Wa wundi numvaga bavuga gutagushoboye. Kandi Kandi wambaye agukubita. gutimbura. Uyu niwe bavuze. Ariko ubundi n'iki kigabo Ako se n'iki kigabo kidashoboye. Mana y'isi n'ijuru we. Ose ubu ntabwo mwa mwatinye n'abaturanyi banyu ukuntu baba bareba. Se Mana yanjye, baricana. Ubu nk'ubu koko ubu muba mupfa iki kweri? Ko izuba rizabacamo. Uyu mugabo yananiwe gukora ibintu, yirukana umugore. Uravuga wiruka. Umugore nimba ugezeyo igihe cyo kunkutisha abagabo bawe. Kamubwire. Uyu mugore waramwirukanye mpita None se mufata. ko wanyirukanye? None se Twara, ariko waramwirukanye. mumbabarire. Twara. Twara. Niboneye undi mugabo. Twara, twara. Ese ubwo nimba waramwirukanye, urumva amakosa atari ayawe, waramwirukanye none utangiye kumufuhira kubera iki? Wa mugabo we, uwo ukunda ntabwo wananirwa kumufuhira. Waramwirukanye. Ahubwo umugore ubu yaranyonze, byarangiye. Waratoraguye madamu. Njyewe yaranyirukanye, amaze kunyirukana. Baragutoragura. Nzi ko batoragura imyanda cyangwa n'ibindi bintu. Aya, da, n'umuntu baramutoragura. Wowe baragutoraguye. Yewe, kamubwire. Urumva? Kandi wa mugabo we sinzi icyo Nakongera mo ashaka. hagati mu mbabare mutamu. Uyu mugabo sinzi icyo ashaka kandi agukubita. Uyu mugore Wa mugore, ugeze igihe cyo kwemera ko nkubitwa n'aba bagabo bawe. Izi nshoreke zawe. Kuko waranyirukanye. Izi nshoreke zawe. Agakira uwawe. Nta nubwo nasubira Kandi n'iwawe. turagukubita ahubwo hari N'iwawe icyo. sinanahasubira. Umva. Kandi kamubwire. Wa mugabo Turagukubita. wanga amazimwe abantu None bahabona. ntabwo kurwana niwo mwanzuro mwiza. None Ariko nawe none se nahitamo ibintu nyine bibiri. uhura n'uwo mugore wari uzi ko afite umugabo? Mpura n'uyu mugore nje, yambwiye ibitekerezo bye, ambwira ko umugabo yamwirukanye, asanga nanjye ndi maso, amita mwifatira, ndamubwira rero vayo twigendere, urumva? Ariko umunota wa nyuma ngiye kubona mbona umugabo angezeho, ati umugore wanje ntamubuze, none ndamubonye. None se ko ari umugabo mugenzi wawe, ntabwo ari kumubwira ati dore umugore wawe nguyu, ngo wakire umugore wawe mwigendere? Kuki uri kurwana akarwanira ibitari ibyawe? Umugore we yambwiye ko adashoboye gukora ibintu, umugore yaramwanze. N'akazi kawe nako wowe Njyewe wamumanje, njyewe wamumanje, umubonye ashaje, none ngo ntabwo nzi gukora ibintu. None ko icyo wamwirukanye, kandi nakava ko atazagusubira impande. Yakubwiye ko namwirukanye. Menyereye ubugambo nk'ubu mu gitsina gore, none ubwo byageze mu bagabo Reka bya mbabwire rero. Reka mbabwire. terana amagambo ntabwo. Umugore uyu Mujye mugore mwiyubaha. mwamukuye mu rugo. Tumukura mu rugo. Mwamukuye mu rugo. Tumukura mu rugo, wagiye he? Kandi waramwirukanye. Amwirukanye. Yaramwirukanye. Umwirukanye. Yaramwirukanye se n'itungo ushorera ngo nirigende? Waramubwira ngo nagende, ngo uramwirukanye. Ako se mada, reka nkubaze. Sambana ngo wapi? Wakundaga uno mugabo? Uyu se ntabwo namukundaga kuko ntacyo yari abashije. Ubwo se umuntu yaba adafite icyo abashije, wowe ukamukunda mwiki? Ngo nta kintu wifite. Wa mugore we, mushaka ubonye Ubereye aho. ashaje. Unikundiye uyu nguyu. Ubu nta kintu kirimo pe. Turigendeye. Baba mugende, ariko nta nkoni zanyu nkeneye. Ngenda nshaka kumenya, ubu mu ipantaro yawe nta kintu kibereyemo? Cyarabuze se? Icyamutunze igihe cyose cyaganye he? Icyamutunze igihe cyose cyaganye. Mwe muretse kuncika, njye hari ibintu niko mada, ufashe umuntu wahoze ari umugabo wawe uramusebye mu ipantaro habereye aho. None se njye nimba narakeneraga ivi na ivi nkamubura, yagira ngo mbigenze nte? Njye ntabwo nari gushobora kuguma kubaho gutyo. Nkubwire wa mugabo, Kandi uyu mugore nukomeza gukurukana nawe. Wari uvuze ngo uragiye koko. Uyu mugore nukomeza gukurukana nawe. Uyu mugore yavuze ko nta kintu ushoboye, none njye ndagishoboye. Canje kankubwire. Njye ndagishoboye, njye ndagishoboye. Ibyo muzana ntabwo Ndagishoboye. Ntabwo umusiga, ntabwo umusiga uriya mugore. Ntabwo musiga. Ntabwo umusiga. Ntabwo musiga pe. Ntabwo Asa nawe mu Rwanda mwamburana Ntabwo ubusa musiga. nk'abagore. Ntabwo musiga. Mureke kwamburana Ntabwo ubusa man. Ntabwo musiga. Ibi ntabwo bikwiye, mureke kurwana. Nimufatana ndabihorera, nimufatana. Nshakira inkoni, nshakira inkoni. Umva, nakubwira ngo ndagukubita, ndagukubita, ndagukubita. Kandi wa mugabo, Ndagukubita kandi. kandi wa mugabo, Ndagukubita kandi. Umugore, wa mugore, wabura n'ishyano wankururiye. Mureke kurwana. Urabona ishyano wankururiye. Mureke kurwana. Iri shyano Umugore wankururiye. wawe Mureke kurwana. yarakunze. Mwese, wowe ubundi ko ntakigukunda, urimo uranyirukaho mbaza iki? Ari kwihoma none. Uyu arimo arihoma. Akuriya mugabo aragukunda, aragukunda, urabona ko aba yemeye agahangayika, aragukunda. Nta kibazo. Ndakurahira. Mugende, ariko hari igihe uzankenera. Papa, nagira icyo nkwibariza. Eh? Ubyumva gute ratamuze? Ubyumva gute? Uriya niba uyu se niba yananiwe kurongora, reka arongora, barongore. Eh? Barimo urebe, erekana bari abantu bose. Natanga umugabo w'abandi. Barimo kunkubita, muze. Karamba kinira sha, nimutange umugabo w'abandi. Kuko urumva uyu nguyu yirukanye uriya mugore, maze kumwirukana ahura n'uriya, ahuye n'uriya asanga ibintu ni okay, none uyu nguyu yafushye ngo Iki arashaka ntacyo umugore. ashoboye, uyu ntacyo ashoboye, arashaka iki? Gusa wari umugore wawe muzehe, wakwemera ko bamutwara gutyo gusa? Ari umugore wawe, wakwemera ko bamutwara Niba gutyo? ntacyo ashoboye, niba yaje gushaka umugabo akaba ntacyo ashoboye, urabona byagenda bite? Kandi kuba umugabo ni uko ugomba kuba wujuje iriya ngingo. Ibyangombwa byose, ukagabura kandi ukanarongora. None wowe byarakunaniye rero. Niba byarananiye, bareke kubikorera aho ndeba rero, bajye kubikorera ahandi. Akashobora kuba ufuha nabi. Ah. Gutereta biravuna, gutereta biravuna, gutereta biravuna. Kuki atagiye gutereta uwo akaba yarabonye iwanjye nitereta akamutwara ngo nuko nananiwe? Reka nitwarire umugore wanjye nigende, twigendere. Mugende, kamye ko ntacyo nyishoboye se, ngaho mugende. Ikibazo ni ukuri kuba ngo bagende, wabona bagiye ukatongera ukabatesha umutwe. Wa mugabo we, gutereta biravuna. Ntudukurikire, ntudukurikire, ntudukurikire. Urongera kuntunga ikiganza, urongera kuntunga ikiganza. Ntudukurikire. Si wari uvuze ngo Ntudukurikire. Si wari uvuze Ese aba bagabo baretse kurwana? Ko wari uvuze ngo uragiye, ko wari uvuze ngo uragiye. Ndagukubita. Urankubita njye nagukubita se? Urankubita njye nagukubita? Reka nkubwire, urongera kuntunga, uragaruka. Ndagukubita. Tugende. Ako muri gupfa ubusa. We n'umugore we mugende. Muri gupfa ubusa pe. Mundeke. Ndagukubita kandi. Mundeke, mwera gukomeza kumbabaza. Muri gupfa ubusa. Igendere. Muri gupfa ubusa. Reka Muri gupfa bagende. ubusa. Muri gupfa ubusa. Urabemereye se? Nibagende. Eh? Ese abantu bari kumfatanya no kunyica, bazanyica. Ngo iki? None wakora iki? Eh? No kunyica bazanyica. Ibyo wakora ngenda bizi. Ubwo ni uko nibagenda, n'ubundi yari yarancitse. Ese we ntabwo urabona undi? Ntawe. Nta wundi urabona? Ntawe. Uramushaka se ahubwo cyangwa uracyakunda uriya? Ndacyakunda uriya kuko ntabwo ndafata umwanya wanjye wo gutereta, kuko mutereta uriya yaramvunye. Ushaka guhura n'undi wihuta utagoye da. Ewe, ntabwo mbizi nimba napfa kubyakira, kubishobora ntabwo mbizi. Niyo mpamvu ubona nanjye mwiruka aho agiye hose. Ariko uba wabuze amahoro mu rugo. Amahoro mba nayabuze, ariko uzi kuba wenyine waramenyeye kubana n'umuntu mu rugo? Ako ari akantu ati kuri gahunda ngo ntakigenda pe. Arakubesha, ni abagore batanyugwa. Wowe ku ruhande rwawe urabizi ko ubikora? Ndabikora. Nk'igihe kingana gute iyo ugereranyije? Umva rwose, wenda nk'isaha cyangwa iminota 30. Ntabwo ibyo bintu bya na mukecuru aragusetsa, umuturanyi wanyu. Akeneye buri kanya, akeneye buri kanya, kandi mba nagiye Na gukora. mukecuru aragira ati reka reka, wibeshya abantu. Ntabwo mbabeshya. Umukecuru ntabeshyera. Mukecuru, kugenda utansobanuriye. Mukecuru nawe aragira ati reka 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 reka, ati ukuntu ngana n'imbaraga uvuze ntabwo bishoboka, ntabwo bihura. Birashoboka, none se ko atambereye mu mubiri? Kandi wowe uriyizeye? Njye ndiyizeye pe. None se ugiye kubigenza, turashaka undi mugore, urituriza, urakomeza ubirukanka inyuma, biragenda gute? Ah, mugabo, babarira. Ndetse ninjye wakubwiye ko udashoboye koko. Ah ah, nawe ugiye kumfatanya na rubanda. Gute se kandi? Umugore ari kumfatanya n'abagabo be, none nawe wakangira inama, none nawe uri Ndi kukugira inama. Wa mugabo, Kukubaza. Ndakubwiye ngo mbabarira nawe tutagwana. Umuntu iyo akuretse ko atagukeneye, uba ugomba kumureka. Namuretse. Ndetse njye sibyo nabikubwiraga, ese sinkugiriye inama? Mbabarira rero. Niba kubaka Mbabarira. byaranze, eh? Mbabarira. Niba kubaka byaranze, ntabwo ari ikibazo cyane. Mbabarira, byaranze. Hmm? Mbabarira tudashwana. Kubera iki se kandi? Njye nagira ngo twiganirire, ungire n'inama nk'uko ubyifuza. Ibiganiro byarangiye, byarangiye. Umugore arananiye, aragiye, agiye ureba. Wagahamagara umugore tukaba turi kumwe, none ahubwo ngira gukomeza kumata ibibazo. Ese ko umugore wawe agiye umureba, ubu ngiye namugarurira he? Rero mbabarira nawe. Nako uwo mukecuru ko wari umbwiye ngo isaha ngo nagayegezamo, wambwiye urabona wenda we yakora iminota ingahe? Niko umukecuru yavuze ati rwose wari hayi kare kare kibereye. Wa mugabo we, nagusabye imbabazi, nakubwiye nimbabarira. Umugore yagiye ajyanye n'inshoreke ze, none nawe urakomeza kunyangiza ubwonko. Mbabarira rero, kandi ubwo nanjye ndigende, kandi nukomeza kunkurikirana turaserera. Ngo? Uvuze ngo turaserera. Njye ndi kukubaza, urashaka kurwana se? Kurwana ntabwo ari ibintu. None ko byarangiye, uranshakaho iki? Ndashaka kugira inama. Oya. Cyangwa ushakira umukunzi hano, hari abantu benshi bari kukureba. Benshi. Ntabwo havamo nawe ufite ikibazo nk'icyo ufite mu Nawe kwiga. yaba nkuriya pe, nzamanza mbitekerezeho. Kubyo ubonye undi se utabyemera? Ya, umutwe ntabwo uraterera. Hmm? Umutwe ntabwo uraterera, kandi kankubwira, mbarira, nakubwiye ko umutwe ntaraterera. Uzi ko umuntu yangirika mu bwonko akantu gatoya? Nyine uretse ko umuntu wese birakariramo mani. Nta mugabo, ndagusabye, kandi turagwana. Kubera iki se? Kandi turagwana. Ese umugore baramutwaye, none umujinya ugiye kuwuturanya? Ikibazo cyawe, uri kumata ibibazo byinshi. Uzi uko ubwenge bise bugenda mbireba. None se ugira ngo hari ubwo nsigaranye? Kandi kankubwira, wapi. Umva se, umva nyine mubwire. Wapi. Mba mubwire, ariko mba nkubaze, ariko Wapi, wapi. Soretse umva nyine nkubaze, aho icyo waganiriye nanjye bigutwaye iki? Kare, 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 kare. Eh? Aya. Yanze kunganiriza. Nimba bakurikiye, niba agiye he, niba bigenze bite, yasaze bibera inahana abagiye intambara. Ashobora kuba agiye kubasanga aho bari, kuko azamutse umuhanda wazamutsemo na ba bandi. Sinzi ngo burangire gute. Bakunze ba Nowa 250, ntabwo biba byoroshye, ariko icyo mbemereye ni uko nzajya mbagezaho amakuru yose agenda abera mu makaritsiye agiye atandukanye. Ni ukuri nzambikora. Njya kuri TikTok wandikemo Souvenir Smart Boy, urahita umbona, ubundi umfollowing. Ujya kuri Instagram wandikemo Souvenir TV Show, umfollowing. Ujya no kuri YouTube wandikemo Souvenir TV Show, ukande subscribe, ubundi tubane mu biganiro bitaha. Bye bye.